La constitution de la République démocratique du Congo a été adoptée par référendum populaire. Itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryemejwe binyuze muri referendum rusange yabaye mu kwezi k'Ukuboza 2005 kandi ryatangajwe ku mugaragaro kuwa 18 Gashyantare 2006 none uyu munsi kuwa 18 Gashyantare 2026. Iri tegeko nshinga rimaze imyaka 20 ribayeho. Ntekereza ko uyu munsi abaturage ba Kongo bagomba kunyurwa nuko bihanganiye ibibazo. Abaturage ba Kongo bahagurukiye hamwe bashyigikira AFC M23 kugira ngo baburizemo uwo umugambi w'ubutegetsi bwa Kinshasa bashakaga guhindura iri tegeko nshinga. Nyuma yo kurenga kuri iri tegeko nshinga inshuro nyinshi, ubutegetsi bwa Kinshasa bwashakaga kuritesha agaciro burundu bukarijugunya nk'iritarigeze rigira umumaro kugira ngo bushyireho itegeko shingiro rishya cyangwa itegeko nshinga rishya ryemeza Felix Tshisekedi nk'umwami w'iteka ryose kandi rigahindura igihugu cyacu kikaba ubwami bw'umuryango umwe. Binyuze mu bikorwa bya AFC M23, uyu munsi itegeko nshinga riracyari ishingiro rikomeye rirengera ubudacikagurika n'ubumwe bw'iki gihugu. Nyuma y'imyaka 20 iri tegeko nshinga ntiryubahirizwa. Murabizi iri tegeko nshinga ryemezaga mbere na mbere imiterere y'igihugu. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari igihugu kigendera ku mategeko, igihugu kigenga gifite ubusugire kandi ari igihugu kimwe cyunze ubumwe ariko gifite ubutegetsi bwegerejwe abaturage mu ntara 26. Uyu munsi dushingiye gusa kuri iyo ngingo yerekeye imiterere y'igihugu nitukiri mu gihugu kigendera ku mategeko. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iyoborwa mu buryo bweruye n'icyifuzo cy'umuntu umwe, iyoborwa n'icyerekezo kimwe gusa. Ubutegetsi bwa Kinshasa bwarenze ku nkingi ya mbere y'itegeko nshinga. Icya kabiri, iri tegeko nshinga ryemeje uburenganzira n'ubwisanzure bw'ibanze, harimo kwishyira hamwe, uburenganzira ku buzima no ku cyubahiro cya muntu. Uyu munsi murabizi ko icyubahiro cya muntu kitakigaragara, amashyaka ya politike nta kibasha gukora imirimo yayo mu bwisanzure. Hari icyo twakwita guceceka kugira ngo urokoke. Uyu munsi nta numwe ushobora gutinyuka gufungura umunwa ngo anenge ubutegetsi buriho, uretse no gukoma mu nkokora igihugu kigendera ku mategeko bwakomye no ku burenganzira n'ubwisanzure bw'ibanze. Inkingi ya gatatu y'itegeko nshinga yari imiterere n'igenamigambi ry'ububasha mu gihugu. Hari hashyizweho itandukanywa ry'ububasha Perezida wa Repubulika, ubutegetsi bushyiraho amategeko n'ubucamanza. Uyu munsi ubwo bubasha bwose bwibumbiye mu maboko y'umuntu umwe utegeka abaturage. Ukabyumva, nta genamiterere ry'ububasha rikiriho. Inteko ishinga amategeko yabaye nk'akabuto ko gusakaza ijwi rya Perezida wa Repubulika. Ubucamanza bwashyizwe mu maboko y'ubutegetsi. Bityo imiterere y'ububasha yararenganyijwe cyane n'ubu butegetsi. Indi nkingi y'itegeko nshinga yari demokarasi n'isimburana ku butegetsi. Uyu munsi demokarasi ntikiriho. Nk'uko nabivuze mbere, turi mu mitegekere imwe rukumbi. N'ubwa mbere muri iki gihugu amashyaka ya politike ahagaritswe burundu kandi abujijwe gukora. Abayobozi bayo barafunzwe, abandi bari mu buhungiro. Uyu munsi dufite impunzi za politike zirenga 150. Bityo rero murabizi ko Tshisekedi uyu munsi atakivuga ku bijyanye na manda. Mwumvise uwo muvugizi watangiye kuvuga ku bijyanye na misiyo, bivuze ko nk'uko mubizi Tshisekedi aracyafite izo nzozi zidasanzwe zo kwica ubushake bw'abaturage nk'uko byagaragajwe mu kwezi k'Ukuboza 2025. Atekereza ko manda ebyiri zitamuhagije. Ubu baravuga ko ari misiyo, ko bafite misiyo isa n'iyikirenga yo kuguma ku butegetsi. Ibyo rero ni ubusazi AFC M23 itazigera
ntiyigera yemera. Inkingi ya nyuma y'itegeko nshinga ni ukwegerezwa ubutegetsi. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagombaga kuba yegereye cyane abaturage. Uku kwegereza ubutegetsi abaturage kwagombaga gutuma intara zigira ubwigenge mu micungire y'imari no mu miyoborere. Uyu munsi ba guverineri babaye ibikinisho by'ubutegetsi bwa Kinshasa, babaye nk'abambari ba minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu. Felix Tshisekedi yarengereye inkingi zose z'iri tegeko nshinga. Felix ntiyaduhaye andi mahitamo, mbere na mbere yaciyemo ibice abaturage. Felix Tshisekedi niwe wabaye umuntu waciyemo abaturage ku buryo buhagize. Yaciyemo ibice abaturage. Uyu munsi abanyekongo bakaba barebana bakurikije isura. Iyo ufite isura runaka bakubwira ko utari umunyekongo, iyo uvuga ururimi runaka bakubwira ko utari umunyekongo. Bityo Felix yaciyemo ibice abaturage. Icya kabiri, yashyize mu maboko y'abandi umutekano w'igihugu. Uyu munsi ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zinjiwe n'abarwanyi ba FDLR, Wazalendo, abahoze ari ibisambo byamburaga abantu ku mihanda ndetse bakica abantu ndetse n'abahigaga inyamaswa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Imbaraga mbi ziraho zigamije kwica abaturage. Felix Tshisekedi yanashyizeho abacanshuro, yakoresheje za drone kugaba ibitero ku baturage. Ntiyaduhaye andi mahitamo uretse kwirwanaho. Turirwanaho kugira ngo tubeho, turirwanaho kubw'ubuzima bwacu. Yagize ubutabera igikoresho cye, yabutegetse kudukatira igihano cy'urupfu, kutwambura imitungo yacu no kudukorera iyicarubozo. Ni abanyekongo bangahe bari mu magereza yo munsi y'ubutaka no mu magereza ahatazwi i Kinshasa kubera gusa ururimi rwabo, kubera gusa ubwoko bwabo, kubera gusa isura yabo. Uyu munsi Felix Tshisekedi ntiyaduhaye andi mahitamo. Turwana mu kwirwanaho byemewe n'amategeko. Turwana kugira ngo tubeho, turwana kuko dufite uburenganzira ku buzima kandi iki gihugu ni icyacu. Mbere na mbere twe turi impinduramatwara ishingiye ku itegeko nshinga. Murabizi ko impinduramatwara yacu ishingiye ku ngingo ya 64 n'iya 62 iduha ububasha bwo guhagarika no kuburizamo abagirirana ivangura hagati y'abantu. Iri tegeko nshinga ribuza ivangura, bityo rero dushingiye kuri ibyo kugira ngo dukomeze iyi mpinduramatwara ishingiye ku itegeko nshinga iyoborwa mu rwego rwa politiki na Colonel Nanga, naho mu rwego rwa gisirikare iyoborwa na General Sultan Makenga. Intego yacu ni uguhagarika uwo umuyobozi ukora mu buryo butemewe, Felix Tshisekedi. Hanyuma tukaba tubivuga ku mugaragaro ko dushaka ko habaho gutekereza byimbitse ku mavugurura twumva ko akwiriye gukorwa. Icyo twashinje Tshisekedi nuko yanze gufungura impaka ku bibazo by'ingenzi bireba iri tegeko nshinga, ahubwo akibanda gusa ku kibazo kimureba ku giti cye, aricyo kijyanye no kugabanya cyangwa gukuraho umubare wa manda. Nyamara impaka twe dushyira ku meza ni impaka zifatika kandi z'ingenzi nko ku miterere y'igihugu. Uyu munsi biragaragara ko imiterere y'igihugu yegerejwe abaturage mu myaka irenga 60 ishize yananiranye. Imiterere y'igihugu ikora mu buryo bwa unitaire yarananiwe. Tugomba guhita dushyiraho imiterere ya federation kugira ngo uturere tubashe kwiteza imbere. Hari ibibazo byinshi dushaka gushyira mu biganiro kugira ngo inama nkuru y'igihugu ibiganireho, ariko mu buryo bwo gushaka ihindura iri tegeko nshinga nk'uko Tshisekedi yashakaga kubikora ntibizigera byemerwa. AFC M23 yabaye ingabo ikingira abaturage. AFC M23 niyo ngabo ibakingira. Iyo ngabo yatumye Felix Tshisekedi adakora ku itegeko nshinga. Niyo mpamvu kuri uyu wa 18 Gashyantare twifuje gushimira abaturage ba Kongo ku bufatanye no gushyigikira no ku nkunga bahaye AFC kugira ngo tubashe guhagarika icyo kibazo cyangwa uwo mugabo Felix Tshisekedi udakorera neza abaturage à cette constitution. Et voilà pourquoi nous profitons de ce 18 février pour pouvoir remercier le peuple congolais pour l'accompagnement, pour l'appui, pour le soutien populaire qu'ils ont apporté à l'AFC afin de pouvoir stopper justement cette folie de Félix Tshisekedi.
ngira ngo nk'uko mumwiyumvira rero uyu nta wundi ni Yannick Chisora, akaba ari umuyobozi w'ibiro bya Colonel Nanga, aho kuri uyu munsi itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rimaze imyaka 20 n'umunsi umwe wuzuye, aho yari ari gutanga ubusesenguzi bwe no kwibutsa abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uko bari kubaho AFC M23 iyo ibitariho, avuga uburyo itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo riba ryaramaze kwicwa ndetse no gushyingurwa na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na regime ye, nk'uko mubyumviye muri ikiganiro cyose nk'uko nyibagejejeho. Nk'ibisanzwe rero ni Pilot News TV, mukomeze mubane nanjye, ndabakunda cyane muri aba gaciro.